Duherukana umugabo amaze kumena ibiryo, ibiryo byose byari biri ku isahani, amaze kwimena n'umudamu we. Umwana amaze kubwira nyina ati: "Mama wanjye, genda hariya hirya, ndaje bino biryo mbihanagure." Abihanaguza rwa rupapuro, ngira ngo abo twatangiriye murabizi, rwa rupapuro rw'amarushanwa yari agiye kurushanwira mu rugo, mu kigo aho yigaga. Agiye kwibwira se, ise kubera umujinya yari afite, birangira bya biryo abimenye. Rwa rupapuro yari agiye bari bamuhaye ngo aze kurushanwa, aruhanaguza ibiryo. Bari bihebyewe na mama we, ari kuvuga ati: "Papa," ati: "Mama, papa araturusha cyane, ni umuntu mubi. Mama, sezeranya wataye papa, tukagenda, tukigera, tukamuta wenyine." Umubyeyi abwira umwana ati: "Wa mwana wanjye, mwana wanjye, ntabwo ushobora gusiga papa wanyu. Ese hano nabaho gute? Ese papa wanyu kubona nta kazi ngira, ni gute mushobora kubaho?" Hanyuma umwana abwira nyina ati: "Mama, ntabwo papa muberanye, ntabwo papa ari umugabo muberanye." Nyina amubwira ati: "Wa mwana we, urabona mberanye nande? Mbere na Sharukani, mbere na Mahesh Babu?" Abo ni abasitari bo mu Buhinde bakina amafilimi nyine. Umwana avuga ati: "Mama, ntabwo ari uko bimeze. Sezeranya, ndashaka uzata papa. Ni gute ubona twaba, wa mwana wanjye we, turamutse dutaye papa wanyu?" Umwana abwira nyina ati: "Mama, sezeranya, turamutse dusize, nindamuka mbonye ukuntu tubaho, mwandamuka mbonye uko mbatunga, uko mbitaho, buri kimwe cyose, tuzasiga papa? Sezeranya." Tekereza nawe, kugira ngo umwana w'imyaka 13 atinyuka abwira umubyeyi we ati: "Nzabitaho nituramuka dusize papaye." Urumva ko umubyeyi umusaza cyangwa se umubyeyi w'umugabo aba yakoze ibintu bibi disi, ni ukuri kw'Imana. Umubyeyi avuga ati: "Mwana wanjye, nuramuka ubaye ikitwitaho, tuzata so, twigendere, tumuhunge." Umwana ati: "Nibyo koko?" Ati. Hanyuma rero bararyama, barasezerana ko umwana yagira icyo abona, nyina azata se, bagatandukana. Bukeye bwaho rero, wa mugabo bya bikapu barabipakira, umugabo ajya ku kazi, ajya kuri mission. Araje kujya kuri mission, umubyeyi amaze kubona ko umugabo we agiye, asigara abyina anezerewe. Akana ko bahita bagapakira imyenda ndetse n'amakayi, nako gahita kajya ku ishuri. Kageze ku ishuri, kugenda mu modoka kaba kari kugenda kandika indirimbo, kandika imirongo nk'umuhanzi wese tuzi. Bageze ku ishuri, mu gihe abandi bana barimo biga, ariko hirya haba hari agahungu kaba karimo kagenda kamutera imibare nyine, bigaragara ko kamukunda. Bageze mu ishuri, mu gihe abana barimo biga, umwarimu abonye Insiya ko arangaye, ahita aza ati: "Insiya, amakuru?" Ati: "Ni sawa." "None ngaho mbwira formule ya iron." Umwana ati: "Reka reka." Ati: "Mbwira formule ya iron." Biramucanga kubera ko yari yarangaye. Niko abahanzi tumera amahane, nyagasani, niko abahanzi tuba twifubitse, tumeze neza. Hanyuma rero birarangira umwana ati: "Haguruka, haguruka wa mwana we. Ay, nyereka ibiganza byawe." Baramukubita inkoni, bamukubita inkoni ku butoki kubera kurangara. Igihe wa ka gahungu kakaba kari kumureba, kumva kababaye nako, kubera ko kari kubona ukuntu bari gukubita, bari guhohotera uwo mwana, bamukubita kubera ko atakurikiye. Hanyuma rero bagiye muri break, umwana mu gihe yari yibereye hirya gato.